Turabasoje cyane bakunzi beza bakunzi bacu ba Asia na Mary amahoro y'Imana nabane namwe. Turabasoje cyane. Reka mbabwire ko mbashimira cyane turabashimira uburyo muhora mutwitaho uburyo muhora mutuba hafi mukumva ibiganiro byacu mukaduha ibitekerezo mbese ntacyo twabinganya ni umugisha utangaje nk'uko mpora mbivuga Imana ibahe umugisha nk'uko mubona rero tugiye kuganira ariko nubwo tugiye kuganira ndashaka kongera kubibutsa ngo bya bindi mpora mbibutsa n'ubundi murebe ibiganiro byacu mubisangize abandi kugira ngo n'abatatuzi batumenye kugira naho bitaragera bihagere mbese bigende neza sibyo uko ni ukuri ya ibiganiro dutanga ni ibiganiro bireba buri muntu wese niyo mpamvu rero kuba byagera kure ni byiza kuko dufite ubuhamya bw'uko hari aho bifasha cyane kubisangiza abandi rero ntabwo ari bibi nicyo uvuze nicyo rero abadukurikira ni byiza ko banasangiza n'abandi kandi dukomeza no kubashimira uko mukomeza kutuba hafi ndetse munatwereka yuko muri kumwe natwe muri ubu buryo bw'ibiganiro tubaha yego urakoze cyane rero bakunzi bacu bakunzi beza mbere yuko tubabwira ikintu tugiye kuganiraho muri aka kanya ngiye gusaba shehu wanjye asenge nk'ibisanzwe adusenge Mana yacu dukunda turagushimiye cyane tugushimiye neza n'urukundo duhozaho izina ryawe rihabwa icyubahiro tugushimiye rero ko uduhaye umwanya wo kongera kugira ibyo tuganira byo mu buzima bwacu busanzwe nyamara bihuzwa n'ubuzima bwacu bw'ibya mwuka kugira ngo turusheho kubaho neza mu gihe turi kuri iyi si turagusabye kugira ngo urebe ikiganiro tugiye kubamo uyu mwanya tuyoborwe nawe maze utwungure inama kandi abashobora kutwumva nabo barusheho kurushaho kukumvira ndetse no gukora ibyiza bijyanye n'ubuzima watuhutije kuri iyi si ukomeze kudufasha rero nitugera ku musozo turi bugushime tusabye mu izina ryawe Yesu amen shehe arakoze cyane arangije kugisengera none mumwigisha nk'uko twe narimaze kubabwira rero tugiye kuganira nasabaga shehe kugira ngo ababwire icyo tugiye kuvugaho reka nanjye nongere mbasuhuze cyane mbashimira ko mutanga umwanya kugira ngo turusheho kuganira ubu iyo isi igeze ibintu byinshi bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga kandi tuhigira byinshi ngira ngo ni nabyo Imana yavuze mu gihe giheruka burya ubwenge buzagwira ubu biroroshye cyane ko ku mpano Imana yaba yaraguhaye ubasha gufashisha abantu benshi ni niyo mpamvu uyu mwanya rero tubashimiye tunabasaba yuko kuri iyi cano turiho abatarakora subscribe mudukurikira muyikore abatarakora share abatarakanda like iyo unejejwe n'ibiganiro twatanze buri wese rero turamusaba yuko nyine yabyitaho uwo ni umusanzu uba ukomeye kugira ngo ubutumwa dutanga bubashe kugera hirya no hino kandi duhamya neza yuko bugenda bufasha abantu benshi uyu munsi rero dufite ikiganiro kigufi reka nyite ko ari kigufi ariko buriya iyo dukora ibiganiro hari n'ibyo tugenda dukora dusukura ku bigendanye n'ibyo mutubaza cyangwa se ugasanga hari ibyo mwatinzeho cyane natwe tukagerageza kongera kubishakamo ibiganiro kuko tuba tubona ko ari ngombwa ko icyo kintu kitarangira aho ngaho iyo mpamvu ikiganiro cy'uyu munsi rero ni ikiganiro kidasanzwe ariko gisanzwe muraza kumva hariho byiza guhura n'ibindi biganiro twakoze turagira ngo tuganire ku bijyanye n'imirerere y'abana bacu abana bacu turera tubarera mu buryo bugiye butandukanye bityo rero bigasaba yuko rimwe na rimwe hari igihe dusigaye dutungurwa ugasanga nk'umwana uri mu mujyi ntazi ibintu mu by'ukuri bifatika kandi aribwo buzima yagombye kumenya ngira ngo ikiganiro kwiye dukora gisa nk'ikijyanye n'icyo ngicyo aho usanga abana barabaye abantu b'abasirimu atabasha kumenya ngo amakara ni igiki bacanisha uko azi gaze kuba umusirimu ni ukutamenya amakara oya niko babyita niko babyita ariko si byo kuba atamenya ngo imboga zihingwa gute kuba atamenya ngo ni ibiki bigiye kuribwa akabona gusa ko hari umwana bigeze babaza ahaturuka
inoza imigati kandi none ko imigati nyine ibaho uburyo busange turayirya bakavuga ngo imigati n'ibindi byose ngo bona bituruka muri firigo ngo imigati iba muri firigo ngo amatava muri firigo urumva icyo ni ikibazo turagira ngo tuganire uyu munsi ntabatindiye ku buryo umwitozo wo gufasha abana bacu bakajya babasha kugera aho ibintu bibera aho amatungo aba aho ibyo kurya barya bituruka muri cya gihe cy'ibiruhuko twabakomeje kubaganiriza kijye kibyazwa n'umusaruro abantu benshi mukunda kujya ku mbuga nkoranyambaga nibyo koko mushaka kujyayo ariko tukakomeza kwizingira mu bintu mu by'ukuri bitadufasha ugasanga umwana yarizitiye mu buryo runaka cyangwa se waramuzitiye mu buryo runaka bikamuzamugiraho ingaruka kuko burya ubuzima burahinduka ubuzima bugenda buhinduka niyo mpamvu mu bintu umwana akeneye kumenya harimo n'ibyo bintu twe dusuzugura kuko bituma ubwenge bwe bukura akamenya uko ibintu bigenda wenda mu gihe runaka nawe akazagira ishyaka ryo kuba yagira ibyo akora agendeye ko aza amakuru buri kintu cyose uko kigenda yego ndagira ngo rero nshyireyo mu kiganiro shyira wanjye nawe aze agire uko akifata cyangwa se agire uko atukitubwiraho ariko nawe turi buganishe uko abana bacu cyane cyane bo mu mijyi bameze ukuntu usanga kenshi tubarera ibintu byose ngo ni abakozi noneho byava mu bakozi usanga n'ibintu bisanzwe abantu bagombye gukura bazi ugasanga umwana ntabyo azi ntabwo uwo muco ariwo ntabwo uwo muco ariwo niwo ngira ngo turwanye uyu munsi ahubwo dushyireho uburyo muri bya bintu twabaye byo kuruhuka uwo mwana atembeye sinzi icyo wabivugaho ku bigendanye n'ingingo y'umunsi ingingo y'umunsi ndabona isa neza n'iy'ubushize aho twaganiraga ku biruhuko akamaro ko gufata ikiruhuko nk'umuryango abantu bakagenda bagatembera donc bakaruhuka uyu munsi rero ndabona tujye kureba ibyiza byo kuba twafata umwana cyangwa se abana mu gihe cy'ibiruhuko aho kugira ngo tubazingazingire mu mijyi gusa tukabajyana no mu cyaro ahaba ibyaro ariko ndakeka ahantu hose haba icyaro yenda ni ibibyaro birarutana ariko mu byaro bigeze ahantu hatari icyaro n'iki gitekerezo ndakeka cyaraturutse muri komenti za bamwe mu badukurikira badusabaga ko tuzabivugaho mu kiganiro cy'ubushize ugiye wazibona badusabye ko tuzavuga kuri icyo kintu ni akahe kamaro ko kuba umwana yavanwa mu mujyi akajya gutemberera mu cyaro cyangwa se akaba yavanwa mu cyaro akajya gutemberera hehe mu mujyi ibyo byo tuzabigarukaho ubutaha ariko focus yacu uyu munsi niyo kureba ngo ese ni ibiki umwana yunguka iyo yavuye mu cyaro akajya mu mujyi oya iyo yavuye mu mujyi agiye mu cyaro kuko ndumugera ngira ngo nicyo ngicyo gikomeye cyane umwana uri mu mujyi ese ashobora gukenera icyaro niryara akenera icyaro niryara akeneye kumenya ubuzima bwo hanze butamufungiranira mu gipangu gusa ngo yumve ko byarangiye ngira ngo nicyo kintu tugiye kuganiraho kandi ndizera yuko turi busoze kino kiganiro hari umurongo bifite aha rero ngira ngo uri buze kudufasha hari ibintu byinshi nyine nakomeje no kuvugaho usanga abana bitiranye hari ibintu ngira ngo nawe udufashe utubwire cyangwa nanjye mbikubazemo n'ubyo kubiza ubundi amatava hari abantu batazaha amatava usanga abana ntabwo bazaha amatava amata barayakama ava mu nka uzi gukama se oya ntabwo najya kubeshya hari abantu batazi gukama akaba atazi inka atazi uko inka ibyara njyewe ubwanjye ntabwo mbizi ariko uko bakama ndabizi naranabibonye kuri televiziyo oya inshalenje oke icyo rero twagira ngo tugarukeho n'icyo ngicyo buriya hari abana batazaha amatava hari umwana wigeze avuga ko amatava ku igare kubera yuko ubona ko igare ritwara harya bagita ngo iki biriya biriya bitwarwa nk'amata bagita ngo iki murabibona biriya bintu bitwara nk'amata barabibona hari utabizi se barabizi birakunaniye ndabyibagiwe
Icyo nashakugaruka nuko iyo babonye igare ritambutse ari wayo mata aravuga ati igare burya niryo ritanga amata. Kubera ko abayazana mu rugo bayazana no ku igare. Kuko bayazana ku igare. Hari abazakubwira ko amata ava mu kajerekani. Iyo wabona amata aje gutyo. Cyangwa se aba muri alimentation. Ariko amata nyirizina ntabwo aba muri alimentation cyangwa tubiziranyeho. Umwana yari akeneye kumenya inka akamenya uko ibyara. Ndabizi ko mu ishuri harimo ababyiga. Ariko ugasanga kugera kuri terrain aho ibyo bintu bibera bidakunda biragoye muri make kujyana kuvana umwana mu mujyi umujyana mu cyaro cyangwa se umutembereza mu cyaro harimo inyungu nyinshi cyane cyane ku mwana kuko reka tutinde ku mwana kubera ko ari we tugiye kuvugaho uyu munsi yego umwana wajyanywe wavuye mu mujyi akajya mu cyaro ariga nkuko twabivuze ubushize ariga mu buryo bugaragara hari ibintu byinshi abana bigira mu ishuri ariko ntamenye ngo ibyo bintu akazajya yumva nyine ari harabishushanya mu mutwe we ariko atazi mu by'ukuri bino bintu bikorwa bite icyo ni icya mbere kandi cy'ingenzi umwana ariga ngira ngo binyibukije twiga muri secondaire ndana twari nko mu wa gatanu batari mu wa kane icyo gihe hari umwana wiga uje mu wa mbere twari nko mu gihe mu cya kabiri umwana byavugwaga ko ari umwana uvuye mu bikoma mu bisubizo mu babana nyine ngo harya babita gute sinzi abana nyine babakire yari afite na bamwe mu bayobozi numvaga avuga bakomeye babaga muri famiye ye mukuri yari ibintu bijyanye no kwiga bwo yaravuye nibwo yaravuye mu mujyi Kigali aza kwiga ahantu twigaga ntago hari mu mujyi noneho batureraga neza twebwe twaragendaga tukihingira ibyo turya tukanabisarura tukanabitegura noneho uwo munsi yarari muri timu y'abahata ibijumba nuko twebwe rero bo mu cyaro tuzi ikijumba icyo ari cyo turatangira guhata tunihekenyera ku bijumba muri secondaire murabizi abanyeshuri muri secondaire nta kintu batirira noneho twebwe dutangira guhekenya ibijumba umwana akazajya tureba noneho biramucanga agezeho arafunguka arabaza ariko ibintu mwakomeje kuryana ibiki urumva noneho umwana umwe w'umukobwa abaramu asa n'umubwira nabi nyine yambwira ati ariko mwagiye mureka kwijijisha ubu ngubu niyo mwaba muri abakire gute ubu twemere ko utazi ikijumba umwana ahita avuga ngo yaha ni nuko yabivuze ati rwose urambabarira umbwire njyewe ibijumba nzi iwacu ntabwo bisa gutya byumvikane ko ibyo bijumba uwo munsi nibwo bari babikuye yego biriho ibyondo hari no mu gihe cy'imvura by the way hariho ibintu nyine by'ibyondo ku bijumba kandi no mu mujyi tubyemere mu mijyi mu masoko barabanza bakabyoza niyo abibonye yego barabanza bakabyoza umwana akabona ikijumba gisa neza noneho atwongeraho ikindi kintu aravuga ngo iwabo nta nubwo bajya batuma bemera binjira muri kwizine sibyo ngo ikijumba kizi gitetse kandi nabwo ari ifiriti urumva icyo kintu akizi gitetse kandi ari ifiriti noneho bamwe nyine bagerageza kumwumva abandi bakumva n'ubwiyemezi n'ubutesi n'iki ariko mu by'ukuri byarumvikanaga ko uwo mwana atijijisha icyabayeho ni iki rero yashatse kurya ku by'abandi bari kurya ati mumpe nanjye numve umwana ahekenye ikijumba cya mbere yumva kiraryoha ahekenye icya kabiri ni ubwa mbere yari abihekenye ahekenye icya gatatu tonga ati wa mwana ibijumba biraza kumerera nabi umwana arahekenya ntimumbaze aho yaraye iryo joro namwe mwibwire iryo joro ukuntu ryamugendekeye yararwaye pe yararwaye arwara mu nda kubera iki ibijumba nubwa mbere arabiye ngarutse ku cyo twari turiho rero mukuri uwo mwana kuba atazi ikijumba ikosa ni iryanda ni iry'ababyeyi cyangwa se abamurera imagine nawe umwana akavuka akiga primary akayirangiza
akaza muri secondaire akaza muri internat ntabwo azi ibijumba ubwo yagezeho aranatubwira ntabwo ni igikoni cyaricyo kwaranamubajije bumva bakoreshaga igikoni cyaricyo igikoni biri modern turamubaza se waruzi ko ibijumba biva ati simba beshye ngewe narinzwe nk'ikijumba ugenda ukagisoroma ku giti twarasetse tumva ashobora kuba cyarazaga kinogeje nta kijumba cyagiye kiriho itaka uya ahubwo ngo bana babuzaga no kujya muri kwizina niko yabyise ko iwabyo bagiye biramubaza cyane iyo numvise uburyo abana tubarera mu gihe niba wibuka igitabo twasomaga mu minsi yashize cy'urugo rwa Gikristo batubwira ko umwana agomba gutozwa imirimo nk'iyo ngiye afite imyaka 9 cyane nibura imyaka 9 umwana ufite imyaka 9 yagumye kujya mu gikoni nyine akajya amenya n'izo ntoryo aho ziva akamenya uko zitekwa akamenya uko ziribwa buriya hari experience tuzajya tugira n'ingeze njya mu ngando arange rimwe uburyo yabisekeje cyane noneho mu ngando rero hari ukuntu tujyamo tugacamo amakipe yo guteka mu guteka rero reka twari twaguze intoryi turi buteke kumva intoryi zigira ukuntu zitekwa ushobora kuziteka ntizishye uko wazishyiraho n'amasaha ntizishye bitewe n'ukuntu wazitetse duteka intoryi zanga gushya itsinda hari ukuntu intuza intoryi buriya hari ibyo duteka kenshi bidahishwa n'amazi ahubwo bihishwa n'umwuka hari ibintu bihishwa n'amazi nk'ibijumba sinzi niba uzi guteka ibijumba neza ariko n'ibijumba utetse ibijumba bisanzwe utahasi ntabwo niri hasi urabizi ko udashyiraho nk'amazi ngo wuzuze sinzi niba ariko nayashyizemo birashya oya ntabwo ari byo burya ibijumba bihishwa n'umwuka niyo mpamvu ushyira nk'amazi agerereye kugira ngo umwuka abe ari wo ubihisha niko bigenda hari byinshi rero bitekwamo ubwo buryo nabyo rero niba twashyize nk'amazi menshi ntabwo utuntu twagenze gusa ibyarangiye intoryi ururyo ukumva ni rubisi neza neza ushobora gusanga mwe mwatetse harya bya bintu mbabwita bitari intoryi oya zari intoryi ahubwo hari habaye ikosa ry'uburyo zatetswemo noneho bazivanga n'ibishyimbo urabyumva uko byari bimeze ariko wahura n'urutoryi ukumva ni rubisi neza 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 birashoboka wenda ko ari uko byari byakoze urumva byatumye hatambuka isomo ryo guteka mu yongando kuko byagaragara ko ari ikibazo abantu bashaka gutekera abantu ibyo kurya ntibibashe gushya ntibabirye urumva ni ikibazo ubwo rero birantera kongera gutekereza ko uwo mwana ubasha kuba agiye muri segonderi akaba atazi ikijumba aho kiva atazi uko gitekwa ari ukukibona gutyo gusa ari ukukibona gutyo gusa ni ingorane ntabwo ari iyo byonyine ahubwo usanga nyine abana bacu uko babayeho cyane cyane aho isi imaze kugenda ifata abantu ibajyana ku midugudu icyaro ntabwo bakizi iyo ufashe nk'abana bagatembera nko mu cyaro gatoya bagasanga ahantu hari ikiraro cy'inka usanga aho barwanira bajya kureba uko inka zihabwa ubwatsi ugasanga mbega bagize uburyo batekereje babona ko babagiriye neza birengeje babonaga inka kuri televiziyo ariko bayigezeho bakajya mu kiraro biba biryoshye bakabona ihene ifite utwana twayo nka dutatu tune dutanu ukabona turanejeje utunyagaze n'udusekuru urumva abana bacu rero mu gihe cy'ibiruhuko tujye tubagenera umwanya wo gusura ba nyirakuru ba nyirasenge ko biba bihari cyangwa nabo bageze mu mijyi nabwo bari no mu mijyi ariko ntabura nibura famiye cyangwa se abantu bari mu cyaro cyangwa se niba ukabitegura niba hari icyaro kiri hafi aho ngaho bavuga ko nta mujyi utagira icyaro hari aho urya biba biri witeruye gatoya aho uri ushobora gusanga izo hene zihari intama zihari inkoko zihari umwana yabibonye burya arushaho kunezerwa aranezerwa cyane ni na egisipiriyense aba agize mu buzima yongera ku bindi imagine nk'uwo mwana we urumva bwarakeye nyine akazajya agira amatsiko yo kureba urumva yaraje mu wa mbere akamenya ngo bijumba biba bisa gute ariko nanjye ntabeshye nabonye ibirayi ngeze mu wa mbere segonderi mu wa mbere oya mu wa gatatu aho biteye najyaga mbibona tubirya ariko ikibabi kubera ko iri iwacu nta birayi byahahingwaga urumva ariko nanjye ndabyibuka mbibona byarankereje nk'iyo abantu babonye umuceri
Nanjye mbonye umuceri wa mbere urebye ukuntu umuceri ubuhinze mu kibaya ukuntu umeze ari ahantu heza, wumva unezerewe, wumva ari ikintu Cyane. cyiza kinejeje, ugasanga nyine ari byiza kubigira. Abana rero ibyo barabikeneye, barabikeneye, bakeneye gutemberezwa muri bya biruhuko. Twavugaga ibiruhuko by'umuryango, ariko noneho mu gihe dutegura n'ibiruhuko by'umuryango tujye tunatekereza ku bana, kuko mu bintu Cyane. abana batazibagirwa ni ibyo kintu kijyanye no kubafasha kugera muri bamwe cyangwa se mu miryango yabo cyangwa se ahantu babona ibintu batari basanzwe babona. Babana birirwa bafungiranye mu gipangu kiri aho ngaho, bakagira amahirwe bakabona ahandi hantu bashobora kubona ibintu bitari bidasa n'ibiri iwabo, birabanezeza cyane, bikabashimisha, bakabasha kubona imbuto niba ari ipapayi ntibazibone zive muri firigo cyangwa se nk'uko twabivugaga, bakabona inyanya uko zera, Ego. iki kintu cyose, ibyo bintu byose bakabasha kubibona. Ngira ngo rero ni ibintu byafasha cyane, kandi ni inama twaha buri mubyeyi wese kugira ngo abitekerezeho. Twavuze ku mijyi, wenda tuzajya tuvuge n'abo mu byaro nabo bakeneye kujya mu mijyi, nibyo koko, ariko Ego. mbona abo mu mujyi cyane bo bakeneye kujya mu byaro kugira ngo, kuko niho ibyo kwigira biri. Ego. Twari tuvuze ku kijyanye n'uko umwana yiga akaguka mu bitekerezo, akareba ibyo yajyaga yiga akabirebesha amaso, ku buryo asubiye ku ishuri mwarimu avuga ikintu umwana agahita akikurura ko yakibonye, Yakibonye. bituma anakurikira by the way mu ishuri agatsinda kuko ni ukuri. ibintu atabashaga kumva bimworohera kubyumva kubera ko aba yarabibonye ibintu abivuga nk'umurezi. Birafasha cyane. Ikindi navuga umwana yunguka inshuti. Umwana wavuye mu mujyi akajya mu cyaro ahura n'abandi bana akunguka inshuti akunguka imikino. Mu cyaro abana barakina ntabwo ari kimwe no mu mujyi. Niyo mpamvu navuze ngo ibyo bihe ntabwo umwana ashobora kubyibagirwa. Kera twakundaga gusura cyangwa se ubu ntabwo bigikunda kubaho, ubu imiryango yagendaga itandukana cyangwa se n'abantu ugasanga nyine wenda nk'ibibazo cyangwa se ibyago u Rwanda rwahuye nabyo, ugasanga umuntu ntafite umuryango, nabyo bibaho. Ariko kera mbere wasangaga umuntu agira amatsiko yo kujya gusura kwa so wanyu, kujya gusura kwa nyoko wanyu, ukabayo ukareba ubuzima babayeho. Ibyo rero usanga kenshi bitagihabwa agaciro, aho ugasanga abana bifungiranye mu cyumba, bari kuri televiziyo, bifungiranye kuri mashine, bari kuri katuni, ntibashobora kumenya ibintu bibera hanze. Basi baba creatingire udukino tw'abana. Ababyeyi duhuguke tuve ku matelefone tujye dukina n'abana. Umwana ntagiye mu cyaro ngo arebe uko abandi bakina. Umwana umubujije kujya hanze ngo atiyanduza. Ese uwo mwana amaherezo yazaba ayahe? Wumva isi ye yamaze kuba ntoya, wamushyize mu nzu, umukozi aramukingirana mu cyumba aramufunguriye katuni urumva, cyangwa se muri sana ngo ataza kumubangamira, ntari bujye no kureba uko umukozi abigenza urumva. Nawe ntuhari, uwo mwana amaherezo ye azaba ayahe? Nimara umwana yazamuka yakura gatoya ugakenera ko agufasha uturimo. Ni nayo mpamvu hari icyigisho nandi gukurikira ejo kigaragaza yuko hari ibintu byinshi usigaye ubona n'abana bacu, wenda uburyo bwabo bw'imyigire bugoye, hari n'igihe binaturuka n'ubwo bwo tubatwaramo. Ntabwo umwana azaba kuri televiziyo kuva mu gitondo kujya nimugoroba, bwa bwenge hari icyo bita ubwenge bw'imbere cyangwa se ubwenge bubasha gutekereza no gufata imyanzuro, niba budakora cyangwa bukoreshwe ngo bukoreshwe nka televiziyo ishinzwe kubwangiza, ni ukuvuga ngo isi ubwo bwenge butuma umuntu afata imyanzuro. Ukajya ubona umwana mu ishuri nyine ubwenge bwarabuze kubera ibyo bintu biba bikomeza biza mu mutwe we, urumva, ugasanga umuntu afite mashini, umwana afite mashini ntayivaho. Ubungubu hari abasigaye barereshwa telefoni akiva ku ishuri, hanyuma muri twarangiza segonderi, tukabarenganya akiva muri segonderi, akiva mu ishuri, akiva muri baba muri boarding, akigemura mu rugo ugahita umuha tachi. Urumva, akiriwa kuri social media za TikTok, ahantu hose, za YouTube, turahahurira. Urumva, ugasanga abana nibyo barimo, ntashobora kumenya iby'ubuzima busanzwe, ntashobora kumenya uko bakubura. Ubu hari ibintu ujya ubona ubu bidakunda kubaho, nyine bizaduteza ingorane. Nkatwe tuba no mu burezi urabizi, umwana kera twakoraga imirimo isanzwe kandi ukabona yuko umuntu abikora abikunze, ariko ubwira umwana gukora ikintu ukajya ugira ngo nkaho wenda umuhaye igihano, ni ukuvuga ngo akazi umuhaye byitwa igihano. Ni ikibazo rero gikomeye cyane,
naho bikomeje ko byaba ari ikibazo umwana akeneye kumenya imbuga naga imbuga ago igomba kumenywa n'umukozi kera abana b'abakobwa asanga bazinduka nka saa kumi n'imwe n'igice umuntu akaba azi ko agomba gukubura imbuga nta wundi muntu urazi batabuza kumuterina kunguko ubungubu ntabwo bishoboka none nta mbuga ihari nta mapave nta ngaragara umwana akubitirwa kureba katuni umwana akubitirwa umwana ngo arya ari uko yeretswe katuni ngo atarazerekwa ngo ntiyarya ngo bikunde oya hari ibyo bintu ntabwo ari ngomba gukosora pe mu rwego rwo gufasha abana bacu ikibabaje usanga bikorwa n'abantu twavuga ngo ni abasirimu nicyo nangiye kuvuga ikintu cyitwa ubusirimu akenshi hari igihe cyitwa ubuturage ahubwo wowe bwitaga ubusirimu ari ukuba uri umuntu nyine udasobanutse ntabwo kuba umusirimu bivuze kutagira isuku kuba umusirimu ntibivuze kudaha agaciro ibintu ubona oya ahubwo kuba umusirimu nyine ni ukuha agaciro ibyo bintu akuzi kuba ufite umwana mu rugo w'imyaka cumi n'itanu cumi n'itandatu cyangwa se na cumi n'ibiri ariko wamusiga mu rugo ugasanga yoruganije urugo nk'aho ari umuntu mukuru biranejeje biranejeje niyo mpamvu rero kugira ngo uwo mwana azamenye ibyo akora akeneye no kujya no gufata reka mbyite urugendo shuri ni urugendo shuri akajya kureba uko ibintu bikorwa hanze akareba ibintu byose uko aho bituruka hari igihe ubona nk'abanyamahanga iyo baje nyine iwacu ugasanga afite ishusho ryo kubona igiti cyavu ku kuntu kimeze akirwa gifotora akirwa fotora kibihaba ibuka rimwe tugitembera mu Kagera muri ibintu bimwe abantu bareba niba ubyibuka neza ntabwo nibuka amafaranga baducaga nini abanza ari ibihumbi hafi ijana na mirongo ingahe ijana na mirongo inani wo kujya kureba ahantu bakama ngaho nyumvira ijana na mirongo inani ngo ujye kureba ahantu bari gukama kandi ushobora gusanga kwa nyogosenge no kwa so wanyu hari inka umwana yajyayo akayireba kwa nyina wabo akaba hari inka cyangwa se ku muturanyi ayo mafaranga ukajya kuyatanga mukagira ngo murebe uko bakama urumva cyaba ari ikibazo ako se buriya yenda twazabigarukaho ku kiganiro cy'ubutaha buriya twavuga ko impamvu ituma abana batajyanwa mu cyaro yaba iyihe ntekereza ko impamvu ni nyinshi ariko izo mpamvu nyine zigomba gutekerezwa zigakurwaho kugira ngo nk'umuntu uri mu cyaro kujyayo bisaba nyine kubitekerezaho no kubitegura no bisaba amafaranga icya kabiri nyine abantu bamenyereye n'ubuzima bworoshye hari igihe ureba nk'umwana wawe akavuga ati si umwana wanjye azajya mu cyaro buriya azabishoborara azarara he azarya iki ese isuku yaho imeze ite kandi urumva egisperiyanse ahubwo yagombye kujyayo niba afite n'ako gasoko mu mujyi akabibafasha sinzi niba byumvikana ariko n'ababyeyi barahuze n'ababyeyi nabo barahuze n'ababyeyi nyine barahuze nta mwanya bagifite nta mwanya wabyo ndetse no kubitekereza twifitiye hari umuntu wundi wakurikiye ikiganiro kiriya kiganiro duherutse gutanga nuko araseka aho gatirera ati ngewe iyo tugeze muri vakansi cyitwa ikiruhuko gifata urumva njya guhinga bivuga ngo nta kiruhuko ngiye ngira mva mu kimwe njya guhinga nkava guhinga nsubira mu kazi ati ibi ngibi rero ngiye byazangora urumva ni ikibazo bivuga ngo buri gihe nicyo kintu twavugaga ahora uhora uri bizi ntushobora kuboneka ntubona umwanya w'umuryango ntubona umwanya w'abavandimwe ntubona umwanya w'inshuti nyine uri mu byawe twebwe twari turi ku kibazo cy'abana batajyanwa ngo bafunguke mu bwonko bamenye ngo amata banywa ava hehe bamenye ngo ibijumba barya biva hehe bamenye ngo ibitoki imineke batazajya bavuga ngo niyo muri alimentation batazi nuko igenda please hari ikintu nenda kwisabira ababyeyi nta mwanya ufite nibyo yenda nta gaciro kabyo ubona ariko please bikore ku bw'umwana wawe bikore bw'umwana wawe icyo ni cyo kuko impamvu ababyeyi bamwe na bamwe hari n'ikindi gituma batabikora abenshi babikuriyemo akumva nta gashya kabirimo akumva ntacyo bimaze ariko umwana wawe arabikeneye umwana wawe agize ute arabikeneye cyane we niba nta gaciro rero ubiha jyana umwana ya yiporofitire ayo mahirwe
yige yunguke inshuti nshya zo mu cyaro agaruka abwire bagenzi b'ibyavuye ibyo yabonye ibyamushimishije ibyamutunguye biba bihari umwana atahana bagaje y'ibintu byinshi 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 cyane urumva hanyuma akanaruhuka mu bwonko bimwe twavugaga agahebuka umwana wiri ugafunyanye nyine mu gipangu aramutse agiye nk'ahantu mu giturage amara nk'iminsi itatu cyangwa nk'itanu aho bari buze wenda kubona amazi ariko agiye kuvoma agafata akajerekani nawe akajya kumva uko bimera cyane akuramo na siporo hari ibyo yibuka hari ibyo twita ko ari ukunaniza abana ariko ku rundi ruhande ntabwo ari ukunaniza abana ahubwo abana iyo mirimo barayikeneye abana barayikeneye hari igitabo nasomaga kera nkiri mutoya batubwira yuko ari byiza yuko abana ubu ntabwo bikunda nyine kubera iterambere ryamaze kuza ariko abana bagombye kugira ukuntu batangira gutekereza nk'abantu bakuru bakiri batoya hafi ko harabigiraga umuntu afite nk'umu wa kane cyangwa wa gatanu primeri ugashaka nk'akarima wiharika niyo kaba kari hafi mu rugo ugashyira nk'amatungo ukazareba uko azera ukazayeza urumva amatungo ni njye wayejeje urumva urumva ngo turimo tumeze gutyo mu rugo turakenye nyibukije umurima w'ibijumba mama yampaye mubyeyi do gutyo tubiziranyeho urumva hari ibintu abantu dukeneye kuba twakwigisha abana bacu kuba bamenya nyine biragoye umujyi uratugoye ariko niba turi kuvuga ngo noneho ko bimeze bityo ariko kugira ngo ubwo buzima nabwo butibagirana kandi bwarakujije abantu abana bajye basubirayo banamenye noneho bavuye aho ahariho mereke abantu njyewe njya ngira n'igihe cyo gufata abana nkajya kubereka n'ibitaro bavukiyemo yego kuko baba bafite ibibazo byinshi bambaza one day nkavuga nti ariko haguruka tugende ngende kukwereka ahantu wavukiye wavukiye aha n'aha bigenda gutya na gutya kuko murabizi ku isi tugenda twimuka tuva aha tujya hariya tuva aha tujya hariya se papa wizehe akeneye kuhamenya ibyo ni ibintu tujya twereka abana twebwe tukabajyana aho twize bakahareba bakatubaza ibibazo bashaka bakanyurwa ubundi tugataha muri bya biruhuko rero ni icyo twavugaga n'abana be kwibagirana abana be kwibagirana mu gihe cy'ibiruhuko nabo batekerezweho bafashwe cyane cyane abana nyine bari mu miryango isa nk'ifatika iyo bije ntibanayibura yaboneka bakabitekerezaho abana bakaba bafata urugendo bakajya gusura bagenzi babo bakamenyana bakamenya aho ngaho ibihabera bakamenya byinshi bigendanye n'ubuzima bubayeho abantu babaho ibyo birabafasha cyane kugira ngo rero twagera ku musozo wa kino kiganiro kandi tubashimira uko murushaho kudukurikira tunabasaba ko hari icyo mutumvise neza uburenganzira bwanyu kuba mwakibaza kandi ibyo tutabasha no kubonera ibisubizo muba muhari twafatanya ariko uyu munsi nyine turagira ngo dusoze kuri kino kiganiro kigendanye n'uburyo abana bacu tugomba kubitaho mu bihe byabo by'ibiruhuko ntitubafate mu buryo bakingiranye bari kuri mashine bareba filime we rwose turi no mu biruhuko babyeyi turerera n'abo tutarerera muzagira amahirwe yo kudukurikira mufashe abana cyane mufashe abana pe mufashe abana kuvuga ngo yireba kuri mashine ntabwo ari byo yireba kuri filime iriya filime iramwangiza bizageza igihe atabasha gutekereza buriya ibintu bigiye ikoranabuhanga kubitindaho gutinda kuri kamera gutinda kuri telefone ni kimwe no kunywa itabi n'inzoga ukaba reka tubyite ukaba imbata yabyo ntabwo ari byiza rero niyo mpamvu rero dusaba ko babyeyi mufite abana mugerageze kubafasha babashe kumenya ubuzima bwo hanze bamenye avoka barya aho ituruka igiti iriho bamenye amata ahava bamenye za burushete aho zituruka be kubona burushete ziza cyangwa inyama ziza ziba zavuye ku matungo bamenye amafi ahantu aba ibyo bintu byose bakeneye kubimenya byane ku byose aho hantu hose abana bakenera kuhigira ariko noneho ikirengejeho ni uko aba bana banakenewe kurema ubumwe na bagenzi babo
basure abo mu miryango bakeneye no yabo kumenya n'imiryango yabo ku barimo bakibafite ubushuti bafashanye bafashanye ibyo byose bizafasha ko umwana azabasha gukura neza kandi adafungiranye ahubwo isi arimo abasha kuyikontrola akabasha kuyumva kandi n'ubuzima bwose yinjiyemo abasha kuba yabukora sinzi rero numva nyine nagarukiraho ngaho shirwanjye niba hari ikindi yakongeraho yacyongeraho kugira ngo tugire ku musozo kindi nakongeraho nubwo turi kugana ku musozo abantu benshi hari kandi kantu nayo nibagiwe abantu benshi bagira impungenge zo kohereza abana babo mu byaro batinya abantu bo mu byaro ngo bararoga ngo bazagira gute nyamara burya niba ari n'abarozi nta bantu baroga kurusha abo mu mijyi nabo mu mijyi nabo barakanuye ngo basigaye baroga urumva gusa ntago waterera iyo nanone bisaba guidance bisaba nyine kubura maso nawe ukaba hafi umwana wawe kuko abagiye mu rugendo shuri biba byiza iyo muri kumwe ukamubwira ati dore twacaga hatuvuye kuvoma twazanaga amazi gutya twatekaga gutya umwana yivukiye asanga iwabo bafite kwiziniyeri ya gazi ntazi amashyiga icyo ari cyo ntazi amashyiga atatu ntazi mva biragoye nyine uwo mwana kugira ngo uzamwumvishe ibyo bintu urumva mujyane mu cyaro amenye impungenge ngo baramuroga kuko ari abamuroga naho ngahuri bamuroga imana niyirinda abantu ahubwo imana irabarinda yego ariko nawe umubyeyi uba uri kumwe n'umwana wawe mube hafi umusobanurire ntabwo ubundi ugomba no kumureka ngo agende ngo amaramare hariya ajarajare mu cyaro numva wamuba hafi kanamuha ubusobanuro bukwiriye ukamubwira uti dore iyi ni insina akakubaza ibibazo abana baba bafite ibibazo baba bafite ibibazo byinshi cyane nicyo utatekereza ko akubaza arakikubaza akakubaza bya nta kintu gishimisha uwo mwana iyo bavuye muri vacances ku ishuri nta zindi nkuru ziba zihari abana baba baganira bati twasuye nyogokuru twasuye tante twasuye inshuti ya papa mama yagiye kutwereka ku itongo cyangwa se aho yavutse ibintu nk'ibyo abana nyine bagakura bazi ko hari n'abantu kwizinera atari yo mashyiga yonyine abaho sibyo habaho n'amananda mashyiga habaho n'abafata amatafari ya rukarakara bakayakora amatafari atatu bagacana kandi bakarya uwo mwana ibyo bintu byose akeneye kubimenya ni nabwo azabona ko ubuzima butoroshye wa mwana ahora abona ibintu byose biroroshye papa waramujyana ku ishuri mu modoka baraza kumucyura nubwo atari bibi ariko oya ariko ubu buzima ubundi arabukeneye arabukeneye akeneye kumenya ko hari n'abana bitegera bigakunda akeneye gufunga kaba umutwe akeneye kuganira n'abandi bana babayeho ubuzima butandukanye nubwo abayemo nicyo nakongera arakoze cyane ngira ngo turashoje wenda ikindi umuntu yakongeraho cyanyuma ni uko nk'abana baba mu nsengero zimwe na zimwe basenga hari igihe baruganiza za gahunda zo z'ingando z'abana birya nabyo birafasha umwana akagenda akaba mu iyo ngando nyine akabana na bagenzi be burya hari utundi tuntu ahigira ataba yabasha kwiga ari ahandi hose ngira ngo rero uyu mwanya turashoboje kandi tubashimira ko mwadukurikiye tubasaba yuko nyine izi nama dutanga zirabareba natwe ziraturabura tujya kuba ikiganiro natwe twabanje kukiganiraho ntabwo tuba byose natwe tubikora neza nk'uko tubishaka nk'uko twabibonye ko hari igihe habaho imbogamizi ariko twifuza kubikora gutyo kuko hari icyo bifasha abana nawe rero bigambirije bikunanire ariko wabigambiriye ugire uburyo bwo kujya ufasha abana kumenya ubuzima nawe wabayemo kuba wawe neza utyo ntibivuze ko nta bundi buzima wabayemo kandi umwana kubumenya bituma nawe amenya icyo agomba gukora hari igihe umwana abona ibintu biri aho ngaho hari igihe twaba tuvuga ngo umwana avutse ku matanga avutse amatara yaka atazi ko hari abacanye katadowa atazi ko nubwo ayo matara ari kwaka ariko hari uburyo abantu bakubitise kugira ngo bagere aho ngaho ni byiza ko ayo mateka y'umubyeyi umwana akeneye kuyamenya mu kuyamenya noneho n'umwana akamenya bya bindi twavugaga bya bindi atajya abona akabona yuko nyine nubwo umwe ugeze aho ngaho ariko hari ahantu ibyo bintu byose abantu bahereyeho ni ugusoroma icyayi
cyayi kiri hariya ni umuceri dore uko bawutera dore uko bahinga ibyo bintu byose umwana akeneye kubimenya cyane. kandi birafasha mwakoze rero kudukurikira mbere yuko dusoza reka nsabe sheri wanjye kugira ngo n'undi aturageze imana dusenga imana turagushimiye data mwiza tugushimiye kuri imana tugushimiye kutwitaho tugushimiye ko utugenera ibidutunga bya buri munsi byaba ari iby'umubiri byaba ari iby'umwuka byaba ari ibyo dukeneye muri ubu buzima izina ryawe rihabwe icyubahiro wakoze kubana natwe mu kiganiro twagize twaganiriye byinshi ntabwo twabyishoboza ni wowe wenyine wo kudufasha kugira ngo duhereze abana uburere bwiza kandi bukwiriye ubane rero na buri muntu umwe wese umugisha abantu bose badukurikira kandi uwiteka uzadushoboze no kubana mu kiganiro cy'ubutaha mu izina rya Yesu amen murakoze cyane uwiteka abaha umugisha amen.